Ndabasuje mwese mukomeje kudukurikirana rero uyu munsi tukaba tugiye kwerekeza wenda hamwe muri aka gace hari abasore rwose tugiye kubona ababaza utuntu tugiye dutandukanye nyine ni nk'utuntu tugoye murabyumva namwe ukomeza gukurikirana kuri channel yacu Khalifa Comedy mukora subscribe na like kugira ngo video yacu No. kabisa biragenda twebwe nk'abakoboyi mu mujyi duhora turi danje kabisa. muri amakoboyi ntago turi amakoboyi turi abakoboyi kabisa twebwe mu mujyi twarareba. wowe bimeze bite se mujya makatujya vuga nyine buriya aba yariwe mani buriya igifu kiri kwanika battle nanjye nicare nyine ewana hari akantu nyine ngira ngo ngiye mbabaze nyine ewana tuntu tw'ubwenge turabizi abanyamakuru mukunda kubaza ibintu by'amafuti akantu ugiye kubaza nyine kameze gutya iyo bavuze akagari wumva iki nyine akagari njyewe mba numva ni ka kagari gatoya basigiye umwana kariya kanzunye nyine niko njyewe mba numva ari akagari urumva gatoya nyine. Okay wowe wumva iki hari igihe nk'abantu baba bashonje babwiriwe bivire no ku cyati agaha akagari akajya kugatekera abana murabyumva rero abaturage niko babyumva ni urubyiruko nyine niko bwumva nyine ngo akagari ukuntu bakita none se mwe mwumva akarere wumva ari nk'iki we akarere nyine iyo wumvisha akarere wumva ari nk'iki abanyamakuru namwe nyine akarere ni nko gufata akarere nyine uko kuzirikisha wenda ku ibuni siko bimeze cyangwa akarere kakandi uzirikisha nk'akantu nyine ugiye guhambira abanyamakuru abaturage. Okay wewe ubyumva ute ngiye ko numva akarere njyewe ejo nagiye kwahira akarere ndagahambira ndavuga akarere yo kumvisha wumva nyine akarere nakunga ko nahambira nzi ko nabizi ko nibera hano mu cyaro okay ntacyo katubireka mbabaza kandi niyo wumvishe intara wumva intara ndayizi intara yo ndayizi none se intara iri abagusoza ninde utayizi intara ndayizi hara kwa mubwihara igiga kwitira buri munsi turayikoresha intara bayigosoza ibishimbo byaba byacana nanjye nikoreye ngiye kubivuga gutyo kuko neza ubundi yarayitiye narabibonye ko yarayitiye intara tubirirwa tuyigosoza ibishimbo mureka kutubaza ubusa mwana ngende nabo